Yes, reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza wese mu kuzajya ubana natwe umunsi ku wundi muhekane rw'amakuru ndetse n'ibiganiro bya sport tugutegura ndetse tukanakugezaho umunsi ku wundi rw'agaciro ke cyane kandi uruwo kubahwa ni byinshi turebera hamwe hirya no hino mu mayikipe agiye atandukanye iyo score 16 akina Rwanda Premier League ariko uraza kunyemerera amasaha nkayanga yatuze gutinda kuri equipe ya Rayon Sport equipe ya Rayon Sport kuri uyu munsi wo kwa kabiri iraza gukina umukino w'ikirarane utarabereye igihe kubera imikino ya CAF Confederation Cup equipe ya Rayon Sport yari irimo ubwo yari kucakirana nyine na R Hirari Bengazi bityo biza gutuma uyu mukino utaza kuba rero uyu mukino uraza kuba kuri uyu munsi ni byinshi byavuzwe mbere y'uyu mukino tugiye kubirebera hamwe ariko nanone kandi mumaze kwimenyera ko mbere y'uko Rayon Sport ikina mu masaha ya kare tuba twabagejejeho probable lineup ijyana n'imyitozo nyine iba imaze igihe ikorwa kaza kuba tubirebera hamwe gusa nanone nimba ari ubwa mbere udukurikiye wibukurebe munsi ya video kandi kuri buto iri munsi ya subscribe kugira ngo tujye twibanira umunsi ku wundi ni ingingo ziremereye cyane zo muri iyi equipe ya Rayon Sport tugiye kuganiraho ndetse na 11 bashobora kuza kubanza muri kambanze nkumbire ko rero equipe ya Police Football Club ariyo iraza kwakira Rayon Sport mu mukino umunsi wa gatanu wa shampiyona utarabereye igihe kuri ubu urakinirwa nyine kuri Kigali Pere guhera ku isaha y'isaa 9 zo kuri uyu wa kabiri tariki ya 28 ugushyimwa ko 2023 uyu mukino rero wasubitswe kubera ko Rayon Sport yiteguraga guhura na Al Hilali Bengazi yo mu gihugu cya Libya muri CAF Confederation Cup muri Nzeri rero hari amahigwe ko wakinwa mu mpera zo kwakira ariko ntiwemezwa icyo gihe kubera ko wari kubanziriza nyine uwo Rayon Sport yakinyemo na APR Football Club yari Derby yo yari kuba nyine yabanje gukina na Sunrise ubwo ndavuga APR Football Club mu kindi kirarane kizakinwa ku munsi wejo kuwa gatatu rero kirakabaye aya makipe yombi arahura kuri uyu wa kabiri mu mukino uyoborwa na Ngabo Nziza Japor nk'umusifuzi wo hagati mu kibuga ndetse nyine akaza kuba aca urwa pirato nimbaraza kuba aca urwa pirato cyangwa se nyine ntaho ari buze kubogama ku maikipe yombi rero amaikipe yombi ahagaze gute mbere yo kuba yahura reka mbanze nkubwire ko rero Police Football Club iri buze kwakira uyu mukino yatsinze imikino 6 yose iheruka gukina ndetse rwose iherutse gutsinda Amagaju yatsinze ndetse ihuye mu mpera z'iki cyumweru gishize byatumye igira amanota 22 rwose ya bisamagaje mu buryo bukomeye cyane ku mwanya wa gatatu iri ku mwanya wa gatatu ahirushwa inota rimwe na Musanze Football Club ya mbere iyi equipe y'abashinzwe umutekano iheruka kugarura kapiteni wayo nshuti Dominique Savio ndetse na Hakizimana Muhajiri bari bafite imvune ubwo ama equipe yajyaga mu karuhuko k'imikino mpuzamahanga y'ibihugu ku mukino uheruka rero Muhajiri yakinye iminota 20 asimbuye Jibrin Akuki ariko we na Savio bakuranye imyitozo n'abandi bose ku munsi uwo kuwa mbere nyine rero ku ruhande rwa Rayon Sport yo yanganyije na Etincelles Football Club igitego kimwe kuri kimwe imikino ibiri gusa muri itanu iheruka gukina itsindwa nyine umwe ikaba ifite amanota 17 ku mwanya wa kane nkuko rero byagenze Rubavu Gikundiro irakina inyine iraza gukina uyu munsi dafite Aruna Musamajariwa idafite Mitima Isaac wujuje amakarita 3 y'umuhondo mu gihe Youssef Rabinaidi Mugadam Abakari bo bakomeje kuba inyine ku ruhande rw'inyuma ntabwo bazamo kuko ashobora gutandukana n'iyi equipe yambara ubururu n'umweru Umutoza Mohamed Wad ashobora gushakira ibisubizo ku nyine kubarimo Ngenda Himana Eric Mugisha Francois Master mu bwugarizi bwa Rayon Sport umwe muri bo agafatanya na Rwatubyaye Abdul nyine hariya muri axe nk'ibisanzwe nako kandi uyu mutozo w'umunyamarutaniya wasigaranye Gikundiro ngo ntiyishimiye kuba agiye gukina uyu mukino wo kuwa kabiri nyine kandi agomba guhita akurikizaho ukwakira Bugesera ku munsi wo kuwa gatanu rero Police Football Club yatangiye kwigaranzura nyine Rayon Sport ubu ngubu ishobora kuba yakomerezaho ni ikibazo cyo kwibazwa ariko mu myaka ishize Rayon Sport yagaragaje imbaraga nyinshi kurusha Police Football Club mu mikino nyine yazihuzaga nyine igenda itsindamo imikino 9 muri 26 iheruka indi 11 ziza kuba zinganya kuri ubu bisa
n'ibyahindutse kuko Gikundiro yatsinze imikino ibiri gusa muri itanu iheruka guhuza ama equipe yombi nyuma y'icyorezo cya COVID-19 zinganya izindi nshuro zigera kuri ibiri. Police rero yatsinze umukino uheruka guhuza ama equipe yombi muri championnat muri mata ku bitego bine byose kuri bibiri, ndetse uburyo yitwaye mu mikino ibiri yahuje aya ma equipe yombi muri kimwe cya kane cy'igikombe cy'amahoro bishobora kwerekana uburyo umukino kuri uyu wa kabiri uza kuba ukomeye mu buryo bukomeye cyane. Rero mu mikino ubanza Police Football Club yatsinze ibitego bitatu kuri bibiri, wo kwishyura itsindwa na Rayon Sport ibitego bitatu kuri kimwe, ikomeza muri kimwe cya kabiri kirushanwa yegukanye ikabona nyine itike yo guhagararira igihugu muri CAF Confederation Cup. Muri uyu mwaka w'imikino rero ama equipe yombi yiyubatse cyane nyine agenda gura abakinyi biganjemo abanyamahanga bakomeye. Police Football Club yari imaze imyaka 9 itakinisha abanyamahanga, ndetse ni bamwe mu bakora ikinyuranyo ku mpande zombi. Rero Ojira Joachim, Ritsiye Ruvumbu Nzinga, Mvuye Kure Manuel Manu bari mu bakurikirwaho nyine umukino, ari mu bubakirwaho umukino mu buryo bukomeye cyane wa Rayon Sport kuri uyu munsi wo kuwa kabiri. Rero Police Football Club yo irabaza kuba igendera ku barimo umunyezamu Rukundo Onesime, Jibrin Akuki, ndetse na Bigirimana Abedi Muhajiri, ndetse n'abandi bagiye batandukanye, ariko abamubwiye nibo nkingi za mwamba. Ku ruhande rwa Sport Nzinga Ruvumo Ojira ndetse na Manu, ni gutyo bimeze. Reka twinjirane turebere hamwe probable lineup 11 bashobora kuza kubanzamo. Rero nkuko narimaze kugenda mbikubyira kuri iyi lineup, ntabwo uraza kumva mu mitima Isaac, ntabwo uraza kumvamo Aruna Musamajariwa. Mwizamu Umutoza yashize abariyo muri confusion, ese ni Adolphe, ese ni Tamare. Kuri iyi nshuro n'imyitozo imaze iminsi iriho irakorwa rwose, bigendanye n'ikosa Simon Tamari yakoze irubavu ubwo bamutsindaga kufura rwose Prito Adolphe, ntabwo ari Simon Tamari wari urimo. Kuri iyi nshuro Umutoza ashobora kuza kwihambira mu izamu akabanzamo Adolphe, ariko ku ruhande rw'abafana nanjye niho ngiye. Ku ruhande rw'abafana ahangaha ntabwo ndi kumwe n'Umutoza gushyiramo Adolphe, hano hagomba kujyamo Simon Tamari. Ku ruhande rw'abafana, ku ruhande rw'Umutoza ashobora kuza guterekaho Adolphe, ariko ku ruhande rw'abafana rwose nanjye rikaba ari honjya, hagomba kujyamo Simon Tamari. Yes, bamyugariro rero naba bakurikira. Rwatubye Abdul agomba kuza kuba ameze neza cyane. Ngendahimana Eric hano ntabwo naza kumubanzamo. Iyo Rwatubyaye adafite mitima Isaac, umuntu uba mwiza cyane ni Mugisha Francois Master, agomba kuba ahabaye neza cyane. Kuri kabiri Ugingo Hakim ndetse na Seromogo Ari Omar bagomba kuba aribo bafunze neza ubwugarizi bwa ekipe ya Rayon Sport. Yes, hano mu kibuga hagati nkuko bisanzwe ni Mvuye Kure Emmanuel Manu, Kalisa Rashid Majari wa ntawuhari, ndetse na Eritier Ruvumbu Nzinga. Muri barutayizamu rero hari shua zigera kuri ebyiri, ese harabanzamo Charles Bare cyangwa harazamo Musa, ese n'umubwa bariyo batamwifuza. Kuri inshuro hashobora umutoza ashobora kuba yakuramo Charles Bare akabanzamo Musa Esenu, ariko mu mboni zacu nka Verite TV hano hagomba kuza Charles Bare ku ruhande rw'abafana. Ku ruhande rw'Umutoza ashobora kuza guterekamo Musa Esenu, nubwo abari rwose batamushaka, ntibashaka no kumwumva. Nanone kandi Muhire Kevin ndetse hariya kuri point Ojira Joachim ashaka ibitego, nabo ngabo 11 bashobora kuza kubanzamo. Abo na ba Verite TV si itegeko ko babanzamo, ibyo ni ibitekerezo byacu, ariko nyine ntaho biba bitaniye n'ukuri kuri buze kugenda kugaragara nyine nk'ibisanzwe. Abadukurikira bamaze kubimenyera, nyemerera ukane subscribe, reka ngushimire, twabanye kugeza ku musozo w'imwe, mukomeze mugire ibihe byiza.